Muy buenas tardes a todos los que están mwiriweho conectados a través mwebwe del mwese satélite abakurikiranye Amazonas y binyuriye el ku cyogajuru satélite Internet Amazonas de los diferentes ndetse no ku países. cyogajuru aho Hoy Telesat viernes 8 7 mu de bihugu agosto de este bitandukanye año uyu 2026. munsi kuwa gatanu tariki Buscamos zirindwi en z'ukwa el munani libro del uyu mwaka profeta 2026 Zacarías en el capítulo reka 4, turebe mu gitabo cy'umuhanuzi verso 11 Zakariya en ibice adelante, bine donde nos ku dice: murongo wa 11 ariho hatubwira atya ati Hablé más y le dije, ¿qué significan estos dos olivos a la derecha del candelabro y a su izquierda? ndongera ndamubaza nti iriya myera yuko ari ibiri umwe uri iburyo bw'igitereko cy'amatabaza undi ukaba ibumoso bwacyo isobanurwa ite? Nongera kumubaza ubwa kabiri nti ariya mashami y'imyera abiri ari impande zombi z'imibirikira y'izabu ko ari abiri akikamuramo amavuta asa n'izabu asobanurwa ate? Arambaza ati ariya ntuzi uko asobanurwa? Ndamusubiza nti oya nyagasani. Arambwira ati ariya ni ya mashami niba abantu babiri bejeshwe n'amavuta bahora bahagaze imbere y'umwami w'isi yose. Aho yandikaho Mikayeli na Gaburiyeli, mu yindi Bibiliya yandikaho ngo Mose na Eliya. Ukugaragara k'ubukozi bwa Mose na Eliya burimo bukora mu ihema rinini rya Karpa Cathedral. Mwakwicara nyamuneka niba mubishaka. Kugaragara k'ubukozi bwa Mose na Eliya burimo bukora mu ihema rinini rya Karpa Cathedral. Tubwirwa mu butumwa bwitwa ngo Yesu umugabo w'imfura. Ni ubutumwa bwabwirijwe itariki 19 z'ukwezi kwa 12 2009 Villahermosa, Tabasco, Mexico. Aho ngaho yararimo akomoza ku rupapuro rwa 339 mu gitabo cy'ibimenyetso. Reka aha tube tuhabumbuye ku rupapuro rwa 339 mu gitabo cy'ibimenyetso mu cyesipanyoli. Aragira ati nuko nujya kureba ku rupapuro rwa 339 mu gitabo cy'ibimenyetso, aho ngaho uraza kuhasanga, sinzi niba hari abafite icyo gitabo ku rupapuro rwa 339, twahita dusoma icyarimwe turi kumwe. Igitabo kirangira kuri 484. Rero twitegereze turebe muri ino mirongo iheruka yo mu byahishwe 6:2 mu cyanditswe turimo dusoma. Ni ukuvuga ngo ibyo ni ibizabaho kuri ba bandi bakobye bagahurwa amenyo ukubwirizwa k'ubutumwa bw'ijambo ry'Imana nzima. Dr. William Soto aravuga ati kuko ijambo ry'Imana nzima riba ririmo ribwirizwa muri kino gihe cya nyuma. Urumva ni mu butumwa bujyanye n'iki gihe cyacu. Rero mu yandi magambo, iryo jambo rishimangiye cyari rigaragajwe ni ubutumwa bwa dispensation y'ubwami. Akomeje dusomera ati abo bahanuzi bazaba bari hariya, bazakora ubwoko bwose bw'ibitangaza, bazizimisha izuba ndetse n'ibyo bintu byose bizakorwa muri icyo gihe. Nuko nyuma babandi bazatakambira amabuye n'ibitare ngo bibahishe rya jambo rimwe iryo mbere bahoze bakoba. Dr. William Soto aravuga ati kuko mbere na mbere habanza kuba kubwirizwa ubutumwa, bakumva bakizera cyangwa bakabihakana, nuko nyuma hakaza ingaruka. Bimeze kimwe no mu butumwa bwitwa ngo ikimenyetso cyangwa se igishyika. Muri ubwo butumwa aratubwira ati igihano cyo kizaza mu gihe kiri imbere. Ni ukuvuga ngo mbere na mbere habanza kuza uwo mugabane wo kubwirizwa k'ubutumwa bw'inyigisho zo mu ihema, aho ahantu hatandukanye we yagiye atubwira ndetse akanatwandikira yuko inyigisho, mu yandi magambo ibikubiye mu guhinda kurindwi kw'inkuba, nibyo bizahitorera umugeni kurya kwizera ko kuzamurwa. Mbere na mbere kubanza kubwirizwa. Urumva abaho kubwirizwa k'ubutumwa, kandi ibyo nibyo birimo bikorwa. Inyigisho zibwiririzwa mu ihema rero, kuko bose bagomba kumva, kuko bose bagomba kumva, bagomba gushaka umwanya kugira ngo bumve inyigisho zo mu ihema. Ni ukuvuga ngo haba ababyizera cyangwa ababihakana, bose bagomba kumva. Kandi binyuriye mu wa gatatu, kuko urumva hari na pasiteri uvuga ati ntibabe konekite n'ihema, ariko
uwo akaba ari we ubanza mbere na mbere kubyumva, nuko nyuma yamara kubyumva akabisangiza iteraniro mu buryo mu nzira we abishyiramo ibitekerezo bya kiri muntu, agasobanura ibyo biba byavuzwe. kandi mwibuke ko kwizera ko kuzamurwa kugenewe gusa ba bandi bazahindurwa. ba bandi bose batazahindurwa bo ntabwo bazaba bemezanya, ntabwo bazaba bahuza n'inyigisho zo mu ihema. bazashaka ubwoko bwose bushoboka bw'amakosa, gusobanura ibintu mu buryo budakwiriye. n'ibyo bintu byose nuko babishinje uwo muntu, urumva, uwo muntu utazahindurwa abishyirwaho akaba umutizera, kubera ko ugukura kwa gatatu gugenewe amatsinda yose, bose bagomba kunyumva. muri bino butumwa yaravuze, murebe Yesu hari aho yavuze ngo gukura kwa gatatu kugenewe umugeni, umupfapfa, abarimbutse ndetse n'ibihumbi 142. ni ukuvuga ngo ugukura kwa gatatu kugera ku biremwa abantu bose. rero muri ubutumwa la señal aquí bwitwa ngo ikimenyetso, muri ubutumwa hano niho we atubwira, niho nababwiye ku rupapuro rwa 26, aho niho hatubwira muri kino gihe cy'imperuka mu by'ukuri ntacyo mbona kibura gusohora. wowe wavuga uti ese cya kimenyetso cy'inyamaswa cyo, ibyo byose ni ukuvuga ngo uwanga wese umwuka wera, ni ukuvuga ngo abamaze gushyirwaho ikimenyetso n'inyamaswa, igihano cyo kizaza mu gihe kiri imbere. Nimwumva, ni ukuvuga ngo wa wundi wese wakanakanga umwuka wera kuva mu gisekuru ujya mu kindi, cyane cyane muri kino gihe cya nyuma, buri wese uhakana akanga umwuka wera wambaye umubiri, ari we ku rupapuro rw'34 mu gitabo cy'ibimenyetso tubwirwa. hariya tubwiye ko umwuka wera azaba yambaye umubiri mu mugabo wa kino gihe cya nyuma. ndetse kandi rero uwanga umwuka wera wambaye umubiri muri kino gihe cya nyuma, igihano cyo kizaza mu gihe kiri imbere. ni ukuvuga ngo azaba ari mu kaga gakomeye, azasigara ntabwo azazamurwa. byoroshye cyane nka gutyo. nuko yanditseho hariya ngo mu nyandiko aravuga ati uwanga umwuka wera aba amaze gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa, igihano cyo kizaza mu gihe kiri imbere. aho ni mu nyandiko ze hano n'ubundi muri kino gitabo kimwe, igitabo cyitwa ikimenyetso, umutwe w'isomo witwa ngo ikimenyetso. uwanga umwuka wera aba amaze gushyirwaho ikimenyetso n'inyamaswa, igihano cyo kizaza mu gihe kiri imbere. ni ukuvuga ngo rero uwo aba amaze gushyirwaho ikimenyetso, bene uwo muntu nk'umutizera aba yamaze gushyirwaho icyo kimenyetso kera, kimwe na Kayini yari ashyizweho ikimenyetso, kandi nyuma bwa burari bwa ya nzoka aho yagiye inyura yakomereje mu biremwa abantu, ndetse hagati y'ibyo biremwa abantu aho niho yagiye ikorera kugeza muri kino gihe cya nyuma, aho noneho igaragara mu buryo bweruye. intore z'Imana zikamenya ngo intore ninde ndetse umutizera ninde. biroroshye cyane. uwizera ugusozwa kwerwa ry'ihema ni intore, utabyizera ni umutizera. murumva ukuntu byose byoroheje. rero aha we arakomeza adusomera aha ngaha, kuko ubu bari bamubonye aje, baravuga bati muduhishe umujinya w'umwana w'intama. ryari ijambo iryo, bari barakobye ijambo. ni ukuvuga ngo aho uzasanga umukobanyi w'iby'Imana irimo ikorera mu gusora kwirwa ry'ihema, aho ngaho niho hari bene abo bantu. abo bari barakobye ijambo, ariko noneho ijambo ryari rije ryambaye umubiri. bo bari barakobye mu buryo bukomeye cyane bano bahanuzi. ni ukuvuga ngo bafashe umwanya muremure wo kugira ngo barwanye iyi gahunda y'Imana mu gusohora ko gukura kwa gatatu. ntabwo bitunguranye ibirimo biba muri kino gihe cya nyuma, kuko ibi byose ni ubuhanuzi aribwo bwari bwaravuzwe, kandi bukaba bugomba gusohora muri bande, muri ba bantu, muri bya biremwa abantu, aho aya magambo yose n'ubuhanuzi bwose buzaba burimo busorera. kandi iki ni cyo gihe cy'uko gusohora, kubera ko ibirimo bisozwa, birimo bikorwa muri aya matsinda
bari barakobye barobanuza mu buryo bukomeye cyane, ariko noneho hari haje ijambo ryambaye umubiri. Ese kuki batihannye? Ntibari bakibibashije, bari bamaze gukererwa. Aravuga ati kubera iki? Kuko ntabwo hari hakiri amaraso ku ntebe yo kwigekera mu ijuru. Kristo yari yamaze kuba umutambyi mukuru, bo bari bazi igihano kibategereje, bari barumvise ibyo byose, ndetse bari barabaye mu materaniro ameze kimwe n'aya, bari barumvishije ibi bintu byose. Ntimwumva? Bari bazi yuko ibyo barimo bahura nabyo ari bya bindi babanuzi bavuzeho bitaraba. Dr. Wisoto aravuga ati mbere na mbere haza kubwirizwa k'ubutumwa, haza ubuhanuzi, nuko nyuma hakaza gusohora kwabwo. Rero kubw'iyo mpamvu uyu mwanya ndimo mbabwira, mbere na mbere birimo bibanza kumvuga, ariko nyuma hari imyitwarire abantu bitwaramo imbere y'ijambo, baza bakobana, nuko bakabisebya bakabikoba. Ariko nagira mutega amatwi mwumve, nyuma kwa kubwirizwa kumwe kw'inyigisho, kwa kubwirizwa k'ubwo butumwa bw'inyigisho, ibyo nibyo birimo bigaragaza abo ngabo bakora ibyo muri kino gihe, buvuga ko batazazamurwa, bazajya mu kaga gakomeye. Ni ukuvuga ngo ibihano by'Imana bizitura kuri bo, kandi ubu buhanuzi burimo buvugirwa kuri abo bantu. Igihano cyo kizaza mu gihe kiri imbere, kugira ngo bivugwe, birarikodingwa, birandikwa mu bitabo. Nuko rero nibiba bigaragara birimo bisohora, noneho ubwo nibwo za nyigisho za kino gihe hazashakishwa aho byavuzwe, nuko hakavuga ati dore ngaha, dore aha byarabwirijwe hano yarabivuze bino, yavuze kuri biriya hano. Kubera iki? Kuko ni umugabane wo kubwirizwa kugukura kwa gatatu. Aho niho hazira ubuhanuzi, kugira ngo niba burimo busohora, noneho bizaba byaravuzwe kera, bivugwa mbere y'igihe, mu gihembwe cyo gukura kwa gatatu, aho harimo hazanwa inyigisho, ni ukuvuga ngo kubwirizwa k'ubutumwa, ndetse aho niho abo bantu barimo bumvira. Uyu munsi bundi bushya hongeye kuvugwa kuri ibi bintu byose, kandi hatangwa n'ubwo buhanuzi aribwo bwamaze kugaragazwa kuri ya nyamaswa, kuko yakanye gusohora ko gukura kwa gatatu. Abo baza bari mu kaga gakomeye nigatangira. Kubera iki? Kuko ntabwo bazazamurwa. Akomeje atubwira ati ariko bari baramwanze. Akomeje asoma mu gitabo cy'ibimenyetso, ariko bari baramwanze, basuzugura imbabazi z'Imana ku nshuro ya nyuma. Murumva? Ni munsi y'ubukozi bwa Mose na Eliya, aho niho imbabazi z'Imana zizaba zihari ku nshuro ya nyuma. Dr. William Soto aravuga ati nicyo gituma mu gitabo cy'ibimenyetso munsi yanditsemo ngo uwakira ubutumwa bwa Eliya na Mose yakira imbabazi, kubera ko izo nizo mbabazi zirimo zagurwa zigahabwa intore z'Imana, kugira ngo muri kino gihe abe ariho, ubwo we atazaba ari ku ntebe kwiyingira mu ijuru, kuko azaba yahagurutse kuri ya ntebe yahindutse intebe y'urubanza. Rero kubw'uko intore z'Imana bugingo n'ubwo zizaba zikiri ku isi, hagomba kuboneka intebe y'ihongerero nshya, aho abana b'abakobwa n'abahungu b'Imana bakirira imbabazi. Rero ubu twamaze kubona ahiri. Akomeje avuga asoma, iyo umuntu asuzuguye imbabazi za nyuma aba asigaranye ibihano. Aravuga ati mubitekerezeho. Rero mwebwe mwitegereje, murabona ko ubukozi bwa Mose na Eliya, ubukozi nibwo buzaba buri mu gusohora kwerekwa ry'ihema. Rero aho niho bo bazaba barimo bagenderera itorero umugeni, kubera ko mwumve mu butumwa bwitwa ngo urugendo rwa gahunda y'Imana uhereye mu itangira ukageza mu byahishuwe, ni munsi y'umutwe w'isomo rivuga ngo ukuza kwa Mesiya bwabwirije itariki 2 z'ukwa mbere 2010 Puerto Rico. Aravuga ati ndashima cyane ibyo murimo mukorera byose kuri uno mushinga w'ingenzi w'ihema rinini rya Karpa Katedrali, ndetse aho dutegerereje kugira kugendererwa kw'imyera ibiri, ubukozi bwa Mose ndetse na Eliya, ndetse n'ubukozi bwa Yesu, kuko ubwo nibwo bukozi bwasezeranijwe muri kino gihe cya nyuma ku munsi w'imperuka. Kandi munsi y'ubwo bukozi
niho imana izaba irimo ikorera. Munsi y'ubuhe bukozi imana izaba irimo ikorera ni mu gusora kw'iyerekwa ry'ihema rinini Grand Carpa Cathedral, mu gusora kw'iyerekwa ry'ihema munsi y'ubukozi bwa Mose ndetse na Eliya ndetse na Yesu. Rero kubw'iyo mpamvu nta na bumwe muri ubwo bukozi butatu umwuka wera yigeze yakoresha muri mesaje. Rero umuntu mu gihe atabashije kumenya ubwo bwiru, kubera ko ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi bwakomeje kugenda wishyurirwa mu iyerekwa ry'ihema Grand Carpa Cathedral, aho herekaniwe yuko ariho hazahererwa intore z'Imana zikamenyeshwa ibyo, kandi aribyo bizabaho kwizera ko kuzamurwa. Rero kubw'uko badasobanukiwe ubwiru bw'ikimenyetso cya karindwi, badasobanukiwe ibiri munsi yo gusora ko gukura kwa gatatu, aho yavuze ko hazaba harimo yigaragariza ubwo bukozi, ni ukuvuga ngo batangira kurwanya umurimo w'Imana. Kandi umwe rukumbi urwanya umurimo w'Imana ni Sekibi, kubera ko we ntabwo ashaka yuko intore z'Imana, abana b'Imana bakira imigisha y'Imana. Ntabwo ashaka yuko hagira ukindurwa. We icyo yahitamo, niba atariye ntabwo yemerera n'abandi ko barya, ntabwo yifuza ko n'abandi barya. Ni ukuvuga ngo we ashyiraho uburyo butuma n'abandi batarya. Uko niko umwanzi w'Imana iteka yahoze ameze. Ariko murabona ko iyi mpano yahishwe yatangiwe mu gice cyo hejuru mu itora umugeni. Urumva, ni mu gice cyo hejuru mu iribanga w'abizera, mu gisekuru cy'imbere komeza imfuruka hariya hejuru. Sekibi ntabwo ashobora kuhazamuka, we aguma hasi muri Laodikiya. Bityo rero ntabwo ashobora gutanga isahani ku bandi. Urumva, iyo niyo mpano y'umwimerere yabugenewe yakirwa na ba bandi bazahindurwa, babasha kugirirwa kwizera ko guhindurwa. Noneho mwumve hano ahari 2010, ni ukuvuga ngo umwuka wera icyo gihe yabaga atarigaragaza muri ubwo bukozi bwa Dr. William Soto, ndetse no mu gihe cya William Branham, ndetse no mu bamesaje barindwi nta n'umwe yabaga yakigaragarizamo, kuko ibyo bijyanye no gukurwa kwa gatatu mu gusora kw'iyerekwa ry'ihema. Kandi ihema icyo gihe ryabaga ritarakubakwa muri uriya mwaka wa 2010. Rero akomeje atubwira ati, kandi abantu bazi Imana yabo ndetse bakagira ubwo bwenge bw'Imana n'imigambi y'Imana bakayimenya, bazaba barimo bakora muri uwo mushinga. Urumva, ni ba bandi bonyine bafite ubwo bwenge buturuka mu ijuru, niho bazaba bakorana ukuboko kundi n'uriya murimo na buriya bukozi. Ndetse rero n'aha ngaha muri 2006 Cayo Puerto Rico, mwumve hano yaravuze ati, Rev. William Branham aravuga ati, ibitangaza ntabwo aribyo dushaka, ahubwo dushaka ijambo, kandi ijambo rizakurikirwa n'ibitangaza, kuko ibitangaza ni ibihamya by'uko rya jambo ryari ijambo nyakuri ry'Imana. Ni ukuvuga ngo icyo gihembwe cy'ibitangaza kizaba handi ku musozero, aha tubwira ngo nihazikandwa ibyo mwabonye mugabane mutoya, muzabibona mu mbaraga z'ikidakuka ubwo hazaza ikandwa ku rupapuro rw'119 igika c'1057 ku itangiriro. Ibyo byose bizaba ari nk'igihamya yuko iby'Imana byose yahoze ikora byari ijambo ry'Imana rijyanye na kino gihe. Zari inyigisho zo kwizera ko kuzamurwa, uguhinda kurindwi kw'inkuba, ariko kwasezeranijwe ko kuzatangirwa mu gusora kw'iyerekwa ry'ihema. Noneho aratubwira, ni ukuvuga ngo rero ibitangaza bizaba ari umusaruro wa rya jambo. Mbere na mbere hagomba kubanza akaza ijambo, abantu bakakira ijambo, nuko nyuma by'umujyi umwe hazaza ibitangaza. Rero kubw'iyo mpamvu dutegereje kugira ukugendererwa k'ubukozi buzakora ibitangaza bikomeye n'ibimenyetso mu gusohora kw'iyerekwa ry'ihema. Murumva ko n'ubwo ngubwo ubwo bukozi bwabaga butaragakoreshwa, ndetse Rev. William Branham akavuga ati, ibitangaza bikomeye n'ibimenyetso, ibitangaza ku rwego mpuzamahanga bizaba munsi bikorwa n'imyera ibiri, munsi ya Mose na Eliya, munsi y'Ibyahishuwe 11. Rero kubw'iyo mpamvu dutegereje kugira kugendererwa kw'imyera ibiri muri kino gihe cyacu, muri kino gisekuru cyacu. Nimwumva, icyo gihe habaga hakabaho gukora k'umwuka wera muri bino bukozi mu gihe cya Dr. William Soto. Imana yamujyanye kuruhuka, we ntabwo yari arimo akorera mu ihema rinini Grand Carpa Cathedral, kuko hariya ubukozi bwagombaga kuba buri hariya ni ubukozi bwa dispensation.
ni ubukozi ubwo umwuka wera azaba arimo akoreramo ubukozi bwa Yesu, Mose ndetse na Eliya. rero uwo niwe mesaje wa karindwi wa dispensation. muri kino gihe niwe uzaba urimo atanga uko kwizera ko kuzamurwa ku ntore z'Imana arizo zizahindurwa. uwo ni marayika ukomeye hagati y'itorero, kandi uwo ni wa wundi yabonye muri rwa ruhuri rw'abamarayika mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na gatatu, ari we wari marayika wari utandukanye n'abandi, kandi uwo ni we ufite ikimenyetso cya karindwi. ese kuki mvuga ngo niwe ufite ikimenyetso cya karindwi? ni uko uwo marayika yamubonye hariya afite ikimenyetso cya karindwi. urumva ni ugusora ko kuza kwe afite igitabo gitanga uburenganzira. mwibuke ko ibyo yabonaga byose hariya ryari yerekwa, ariko nyuma ryaherekwa rya kimarayika ubwo ryagaragariraga hejuru, noneho mu isi rigaragaye habonetse igicu, ariko muri ya dimansiyo ho hagaragara ibiremwa. rero ni ukuvuga ngo marayika mu gihe yambaye umubiri, noneho yaje kuba cya gikoresho. marayika wari utandukanye n'abandi ufite ikimenyetso cya karindwi, akomeje kuba ari wa mumarayika umwe ufite ikimenyetso cya karindwi, ariko noneho tukamubona yambaye umubiri mu mubiri wa kimuntu. noneho akomeje atubwira hano, rero kubw'iyo mpamvu dutegereje kugira kugendererwa kw'imyera ibiri muri kino gihe cyacu, muri kino gisekuru cyacu, ndetse no muri kino gihugu cyacu no mu bindi bihugu, aho hazaba hari abakira ijambo ry'Imana ku munsi w'imperuka. aho tuhafite uko kugendererwa k'ubukozi bwa Mose na Eliya muri Puerto Rico, ndetse no mu bihugu byose. ibyo bihugu bizaba biri konekite byihuje n'umurongo umwe w'ihema rinini rya Karapa Cathedral, ndetse abo ni nabo bazaha ikaze icyo gikoresho mu ngendo zose kizaba kirimo gikora. murumva ukuntu byose byoroheje. noneho akomeje atubwira hano mu butumwa bwitwa ngo Yesu umugabo w'imfura, ikibazo cya 11 mu gitabo cy'ibibazo n'ibisubizo mu bimenyetso ku rupapuro rwa 339 harabaza ati, ese Eliya uzabwiriza abayahudi ni wa Eliya umwe wariho mu minsi ya Ahabu, cyangwa se azaba ari umwuka wa Eliya mu wundi mugabo? mu yandi magambo, mu kugira ishusho itunganye y'uwo muntu. urumva icyo kibazo ntabwo cyahereraga ku ruhande rumwe cyangwa urundi, ahubwo yashaka kubimenya. ese azaba ari umuntu wo muri cya gihe rwasohoreraga muri abahanuzi? nyuma reka turebe igisubizo, reka dusubize hano. natekerezaga ko ari umugabo w'iki gihe usizwe n'uwo mwuka. niko yabitekerezaga, niko yabyibwiraga, kuko umuntu yizera uko atekereza, atekereza uko yizera. akomeje avuga ati, Eliya amaze kuzamurwa, Elisa ahura n'abana b'abahanuzi, baravuga bati, umwuka wa Eliya yagiye kuri Elisa. nuko Elisa yarimo akora ibimeze kimwe n'ibya Eliya. Dr. William Soto aravuga ati, ubwo nibwo buryo bwe ashingiraho bwo kumwumva no kumumenya uwo muntu wa kino gihe. ashingira mu gihe uwo mwuka wa Eliya ugarutse bundi bushya waje muri Elisa. ni imigabane ibiri. iyo migabane ibiri ya Elisa ishushanya imigabane ibiri y'ubukozi bwa Mose na Eliya. bimeze kimwe. mwibuke, Eliya yakiriye itegeko ryo kujya gusiga Hazayeli nk'umwami w'i Siriya, naye nk'umwami wa Isirayeli. Elisa akaba umuhanuzi mu cyimbo cye. Elisa yari uwa nyuma wagaragajwe n'Imana, siko biri? ariko aza kuba uwa mbere Eliya wabanje guhura na Eliya. nuko ntiyagiye gusiga Hazayeli, ntiyagiye no gusiga Yehu, kuko uwo yabanje guhura nawe yari Elisa. Elisa rero niwe watakambye ubwo yabibonaga agira iyerekwa ry'ibyo yari agiye gukorera Hazayeli. yari agiye kurimbura abayahudi, agashoza intambara kuri nyababyeyi y'abagore bose batwita. yaravuze ati, nabimuga aho gukora ibyo ngibyo. Elisa aravuga ati, uzabikora. ugiye kuba umwami kandi uzabikora, kuko uzaba umwami w'i Siriya. rero hariya Elisa niho yamusigiye Hazayeli. rero muri ubwo buryo niko havuzwe. urumva ijambo yari yabwiwe ryarahamye aba umwami. yakoze ibyo yabwiye ko yagomba gukora. nuko ashyira igitambaro gitose mu maso h'umwami. Dr. William Soto abaza ikibazo, aravuga ati, rero yari umwami, niyo mpamvu yagomba gukuraho umwami wari uriho. rero
yagomba kumwica mbere y'uko abimenya uwo mwami. Rero kubera ko ryari itegeko ry'Imana nuko byagombaga kumera. Nuko nyuma Yehu noneho mwumva uburyo ki Elisa yasizemo Hazayeli mu buryo mu by'ukuri bigaragara ko ibintu yakoze ntabwo byari ibintu bimeze neza. Mbese murebye kiriya kiganiro muri ba buryo baganiragamo, yasize Hazayeli muri ubwo buryo ngo abe umwami wa Siriya. noneho murebe ko yaje gusiga Yehu. nuko nyuma Yehu, Elisa yatumye umwe mu bana b'abahanuzi afite amavuta ngo ajye kumusiga. noneho mwumve hano, mwumve yaragiye atuma umuntu kugira ngo abe ari ujya kumusiga, kubera yuko ntabwo ukwiriye gucira umuhanuzi urubanza mu buryo akoramo ibintu bye, kuko ni Imana iba iyobora iyo ntumwa. Akomeje atubwira ati ntawamenya niba Elisa wenda yari amaze imyaka myinshi cyangwa se yarahawe uburenganzira n'Imana kugira ngo abikore muri ubwo buryo. Mbese bimeze nk'igihe hajyaga kubaho ugusigwa, noneho akajya gusiga umuntu hariya 2 kugira ngo uwo muntu azayobore iteraniro rya Puerto Rico. Mwumve, yatumye misiyoneri Miguel Bermúdez Marín, maze aramusiga. Murebye yamusize abihawemo itegeko na Dr. William Soto. Ibyo byose ni amateka, kandi murebye mwabona uburyo ki ibyo byose Imana yagiye ibisoza mu buryo bworoheje cyane, buciye bugufi cyane. Rero akomeje atubwira ati ntawe ucira urubanza umuhanuzi. Nicyo gituma tudakwiye kuvuga ngo yakoze nabi, ahubwo dukwiye kuvuga tuti, urumva, ntabwo dukwiye kuvuga ngo Elisa yakoze nabi mu gutuma umuntu runaka, umwe mu bana b'abahanuzi, ngo ajye gusiga Yehu. Ntabwo twavuga ko ibyo yakoze byari bibi, kuko haratubwira hano, ahubwo twebwe twari dukwiye kuvuga ngo Eliya yabikoze noneho mu buryo buteye ubwoba cyane, kuko nta n'umwe muri abo babiri yigeze asiga, ariko ubukozi bwe bwarakomeje. Ibyo Eliya wa mbere atagezeho, Eliya wa kabiri agomba kubigeraho. Ibyo Eliya wa kabiri atagezeho muri gahunda y'Imana, muri buriya bukozi bwa Eliya, ibyo bwagomba gukora byagezweho na Eliya wa gatatu, Yohana Umubatiza. Ibyo Eliya wa gatatu atagezeho ngo abisoze, ibyo Eliya byose yagomba gukora, Eliya wa kane yabigezeho. Ibyo Eliya wa kane atagezeho, ibyo yabonye ko bizakorwa byose bizagerwaho n'ubukozi bwa Eliya wa gatanu. Ubukozi bwa Eliya wa gatanu, ndagira mutega amatwi mwumve ibyo azageraho byose muri kino gihe cya nyuma. Yamaze kugera kuri rya sezerano ry'Iyerekwa ry'ihema. Ubu harimo haberamo umugabane wo kubwirizwa k'ubutumwa, inyigisho. Nuko nyuma azanatsindira uwo murimo wo kugera ku bwoko bw'Abaheburayo, azakorera hagati muri bo, kuko ubwoko bw'Abaheburayo ntabwo isezerano ryabwo ryasorejwe. Ubukozi bwa Eliya wa kane muri Rev. William Branham bizakorerwa mu kwigaragaza kwa gatanu. Akomeje avuga ati azaba ari umugabo, kandi rero mu gihe azasoza ubwo buhanuzi nibwo uwo mugabo azaba ariho. Rero uwo ngo ni usorezwamo ubwo buhanuzi. Reka nongere masome. Aravuga ati azaba ari umugabo, urumva, w'igihe ubwo buhanuzi buzasohorera. Bamwe baratekereza bakibwira ko ari Eliya wa kane wa wundi, ariko reka turebe icyo atekereza ku rupapuro rwa 408, ikibazo cya 17. Nirata Branham, uyu marayika wa karindwi ufite umwuka wa Eliya ni wa wundi Eliya utumwe ku 144 muri ya myaka 3 n'igice y'akaga gakomeye nyuma y'izamurwa. Bamwe twibeshya muri zino nyigisho, ahari wenda hari bamwe bakiri muri urwo ruyobe, niba ari we cyangwa se atari we, niba agomba gusuka kugira ngo asohoze ubwo buhanuzi. Ariko reka twumve ibyo atubwira. Urumva ari Dr. William Soto tuvugana. Rero bamwe na bugingo n'ubara abantu bayobye muri ibyo bintu, batekereza ko Rev. William Branham agomba kuzuka kugira ngo asohoze ibyo ngibyo, ndetse bamwe bakaba baraguye muri urwo ruyobe nanone, nk'uko Dr. William Soto azazuka kugira ngo asohoze ibyo byose. Muri dimansiyo ya gatandatu abariyo bose bishingikirije kuri buno bukozi buri mu ihema, bose
bagomba kumva izi nyigisho, kuko muri dimansiyo ya gatandatu bumva ibibera hano, bo barimo bakira ndetse uko kwizera k'umuzuko. Ariko mwibuke ko badashobora kuza kugeza ubwo bukozi bwa Mose na Eliya bugiye muri iriya dimansiyo ya gatandatu, kuko ari ahazabera urubanza, aho bamesaje bose bazacirwa urubanza ndetse n'amatsinda yabo. Akomeje atubwira hano rero, ariko reka twumve ibyo atubwira. Oya, ntabwo azaba ari we. Igisubizo ni iki? Ntabwo azaba ari we, azaba ari abantu babiri batandukanye. Eliya wa kane na Eliya wa gatanu ni abantu babiri batandukanye. Ahangaha ni Dr. William Soto noneho ugiye kuvuga. Niba agomba kuzuka kugira ngo asohose ibyo ngibyo, urumva yaba ari wa mugabo umwe. Ntabwo hari abagabo babiri batandukanye. Ntabwo ari abagabo babiri batandukanye. Reka tubwire. Elisa noneho akomeje asoma cya gisubizo. Elisa yaje mu buryo bumwe cyangwa se mu cyimbo cya Eliya. Ntabwo yari Eliya. Umwuka Eliya igihe wazaga ku mugabo witwaga Yohana Umubatiza, nawe ntabwo yari Eliya. Uwo mugabo marayika karindwi, intumwa itumwe ku iherezo ry'isekuru cya Laodikiya, uwo ntabwo azaba ari Eliya wa wundi ufatika, ahubwo azaba ari umunyamahanga uri hagati mu ishyanga ry'iwabo. Rero umwuka wa Eliya uje muri uno mwanya kuri bano bantu, yandikaho ngo ku Bayahudi, uwo azaba ari Umuyahudi, kuko iteka umuntu atumwa muri bene wabo. Uko niko guhishurirwa kwanjye. Yandika ngo aho niho abisobanuye neza. Noneho uko niko guhishurirwa kwe. Ntabwo azaba ari Eliya wa kane, kabone naho yazuka ntabwo yabikora. Nimwumva rero, nubwo Dr. William Soto yazuka ntabwo yabikora, kuko igihe cye cyararangiye. Rero kubw'uko iyerekwa ry'ihema rikubiyemo kubwirizwa k'ubutumwa ndetse no guhamagara abantu kuri altari ndetse no gukiza indwara n'ibitangaza, Reverend William Branham akavuga ko ibitangaza ibyo bikorwa na Mose na Eliya. Rero twamaze kubibona, turabona aho ubukozi bwa Mose na Eliya buzaba buri. Turabona hariya muri buriya butumwa twasomye, twabibonye muri iriya mirongo ahatubwira ngo dutegereje kugendererwa, kandi niringiye ko tuzagendererwa. Nikatubwira we ngo buriya bukozi buzatugenderera. Ni ukuvuga ngo ntabwo ubwo bukozi yabaga yari akabukoresha muri kiriya gihe. Ugusohora kwiyerekwa ry'ihema kuzasohorezwa kubw'ubukozi bwa Mose na Eliya bireruye, ntabwo twabisobanura. Mwumva, gusohora kwiyerekwa ry'ihema risohorera kubw'ubukozi bwa Mose na Eliya. Kandi wowe niba wifuza kubona ubukozi bwa Mose na Eliya, ikonekite ihuze n'umurongo umwe w'ihema rinini rya Karpa Cathedral, aho mu nyigisho zo mu ihema, mu kubwirizwa k'ubutumwa, aho munsi y'icyo gikoresho, munsi ya buriya bukozi, niho Imana izaba irimo ikorera ubukozi bwayo. Kugira ngo tubivuge noneho ahangaha mu buryo bweruyeho gatoya, niba mushaka kumenya izina ry'icyo gikoresho, nimujye gushaka ngo ninde mubwirizabutumwa, ninde urimo utanga inyigisho, aho ngaho muraba mubonye izina. Noneho mwibuke, uwo ujetswe n'ifarashi yera yo mu Byashuwe 19, uwo niwe uje afite izina rishya. Ku mwambaro we no ku kibero cye afite izina ryanditswe ngo umwami w'abami, umutware utwara abatware. Rero uwo niwe mwami mu murimo wo kurekarama nk'umwami w'abami, umutware utwara abatware, aje nk'intare yo mu muryango wa Yuda. Rero ndagira mutega amatwi mwumve mu mirongo dusanga hano mu butumwa bwitwa ngo mwitegereze Yesu, ku rupapuro rw'119 ku gika c'57, ndetse ubutumwa bwashyizwe mu butumwa bwitwa ngo gutoranya umugeni mu gitabo, ndetse n'ubutumwa butandukanye bw'imirongo yagiye ikusanyirizwa hamwe, hagiye hashyirwamo iyi mirongo. No muri isomo rivuga ngo uhange amaso Yesu, muri ubutumwa aravuga ati gukura kwa gatatu kugenewe itorero umugeni. Urumva, kugenewe abarimbutse, abapfapfa ndetse n'umugeni. Ndetse anandikaho hano imbere yaho, reka turebe hano. Esto está en la página 50 de este folleto. Ni ku rupapuro rwa 50 muri kino gitabo. Dice, personas como nosotros vamos a ser cortadas de abantu nkatwe bazakurwa muri ibi ngibi. Niko bizagenda, kuko ntabwo bazabasha kubigeraho, kuko bazaba bari sunikirizwa cyane, bakandwa cyane. Ariko kiragiye n'ikigera cyo gutotezwa no gusunikirizwa cyane. Mube maso kuri kiriya cyiciro cya gatatu kizabera mu mwuzu wose, ku barimbutse ndetse no ku mugeni no ku itorero. Yandikaho ngo umugeni, abapfapfa n'abarimbutse burundu. Imbere yandikaho ngo gukurura kwa gatatu
kuzaberaho utudomo tubiri: umugeni, itorero n'abarimbutse burundu. ni ukuvuga ngo gukura kwa gatatu mu yandi magambo kugenewe aya matsinda atatu, kandi kugenewe n'ibihumbi 144 ndetse kuko hariya niho bazamubonera bavuge bati ariko iyi niwe twebwe twari dutegereje. rero ndagira ngo mutege amatwi mwumve uko akomeje atubwira imbere gatoya muri buno butumwa bumwe Yesu umugabo w'imfura. muri ubu butumwa aravuga ati murebe isezerano ryo gukura kwa gatatu rigomba gusohorezwa he? mu gusohora kw'iyerekwa ry'ihema. rero kubw'iyo mpamvu ubwo bukozi bwa Mose na Eliya nibwo buzaba bushinzwe kugena ngo ni hehe hubakwa ihema ryabonwe na Revera William Branham. benshi bashobora gutanga ibitekerezo ati aka gace ni keza n'akariya ni keza. uko niko byagenze bitangira. mbere ko hatangira kubakwa ihema, hari benshi batanga ibitekerezo. ubariyemo n'abahangaha muri Puerto Rico hari abavugaga bati ni byiza ko twaryubaka hari ahantu muri kariya gace kuko hano hari inzitizi hano zino na ziriya. ariko murebe ubukozi bwa Mose na Eliya nibwo bugena, nibwo bwagennye ngo nihe ryubakwa, kandi byose byagiye bigana muri uwo mujyo kugira ngo bino bihinduke ukuri. aho ubukozi bwa Mose na Eliya bugena ngo ni hehe ryubakwa. akomeje avuga ati agace keza, ako niko gace Revera William Branham yabonye, kuko ntabwo Branham yaribonye ahandi hantu. rero nta kandi gace karutako, haba ahantu hagari cyangwa hatoya ahandi hantu ari hose, baba ari abakire cyangwa abakene, aheza naho yabonye kandi naho ryabonwe na Revera William Branham. kubw'iyo mpamvu yaribonye risojwe, yaribonye ririmo rikoreshwa. niba yararibonye rikoreshwa ni uko rizaba riri mu mumaro rikoreshwa. kandi aravuga ati niyo haba intambara, niyo haba imibereho itandukanye, ntabwo yitabwaho. ibyo tubirekera abazaba barimo bakora, nibo babishinzwe. rero mwumve uburyo ki atubwiye yuko yari mu kuribona rikora. niba yararibonye rikora, ni ukuvuga ngo rigomba kuzaba rikora ubwo yahagurutswaga. urumva turabona ihema ry'akatarari ririmo rikoreshwa, tukabona hari ubukozi bwa Mose na Eliya. aribwo bukozi tubona ko ariyo mababa abiri, ariyo Malaki 4 atubwira ko mu mababa ye azazana agakiza. kandi iyo ni inuma ya karindwi, niyo Branham yavuze ati ubwo nzabona inuma ya karindwi nzakira. kandi inuma ya karindwi umurebye ni ikimenyetso cya karindwi. rero kubw'iyo mpamvu abazahindurwa bose, ababonye inuma ya karindwi bose bazajyananwa na Kristo mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama, bazajyananwa n'umusigwa mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama. kandi iyo niyo numa ya karindwi, iyo Revera William Branham yabonye akibona, yaravuze ati noneho bwo koko ubu ndakize. ntabwo yakishijwe n'inuma 6 za mbere zibanza. murumva ukuntu byose byoroheje, ariko mwibuke ko intore zonyine z'Imana nizo zizaba zirimo zibona iyo numa ya karindwi. izo numa 6 zishushanya nanone ba mesaje barindwi ba dispensation zatambutse, ndetse n'inuma ya karindwi igashushanya marayika wa karindwi, intumwa wa dispensation. ndetse abo nibo bazaba barimo babona intore nizo, nibo bazaba barimo babona inuma ya karindwi kugira ngo babashe guhindurwa. ni ukuvuga kugira ngo babashe gukira ku kwamburwa uyu mubiri wo ku isi ubora w'akanya gatoya. tumaze kwiyumvira ubukozi bwa Mose na Eliya, ukugaragara k'ubwo bukozi, kugaragara kw'inuma ya karindwi, tumaze kubyiyumvira yuko ari mu ihema rinini rya Carpa Cathedrale. muri ubwo bukozi burimo bukoreshwa n'Umwuka Wera, ndetse aribwo burimo buduha izi nyigisho zo mu ihema. kugaragara k'ubukozi bwa Mose na Eliya burimo bukora mu ihema rinini rya Carpa Cathedrale. kuri njye uyu wari umugisha ukomeye n'ihirwe rikomeye muri uyu mwanya kubamenyesha ubu bwiru muri ubu buryo bworoheje, tubica hejuru mu buryo bworoheje, kuko nagira mu byumve byose bizaba mu buryo bworoheje cyane. uburyo Imana izaba irimo isoza kuza kwayo, ukuza k'umwana w'umuntu ari kumwe n'abamarayika be, arimo akora umurimo wo kurekarama, bityo aduha kwizera ko guhindurwa ndetse no kuzamurwa kuri twebwe twese intore z'Imana, kuri abo bose bakunda kuza kwe, kuri abo bose bamaze kumwakira.
afite izina rishya. Kugaragara k'ubukozi bwa Mose na Eliya burimo bukora mu ihema rinini rya Karupa Katedrali. Mwese mukomeze mugire umugoroba mwiza, ijoro ryiza risendereye imigisha y'Imana. Reka twongere dusigane hamwe natwe misiyoneri Miguel Bermudez Marine kugira ngo akomeze nuko asoze uyu mugabane wacu uyu mwanya, ndetse turashimira Imana kubw'imigisha yayo, ndetse no kubwo ko turimo tubona ubukozi burimo bukora mu ihema rinini rya Karupa Katedrali. Mu yandi magambo, ubwo buhanuzi kera bwavuzwe buvuga aho ubwo bukozi buzaba buri ndetse aho buzagenderera, ubwo buhanuzi bwasoreye hagati muri twe. Uyu munsi uyu mesaje ashobora kuvuga ati, uyu munsi iki cyanditswe kirasohoye imbere yayo. Uyu munsi nshobora gutanga ubuhamya yuko iki cyanditswe ubuhanuzi busohojwe hagati muri twe. Ubu kera kugendererwa n'ubwo bukozi bwa Mose na Eliya buri hagati y'itorero umugeni. Icyampa Imana ikaba umugisha kandi Imana ibarinde mwese. Reka twongere dusigane natwe misiyoneri mpuzamahanga Miguel Bermudez Marine.